Mana y'isi, Mana y'ijuru, ibi bintu bibereye hano ku ruhimbi ni ibiki? Rwa ADEPR Gakinjiro. Ese pasiteri ibi bintu ntabwo yari abizi cyangwa yari abiziho? Ese abakirisitu barongera binjire muri uru rusengero? Nk'uko muri kubibona, bari kuzamura idarapo ry'abaryamanye bahuje ibitsina. Eee, Mana, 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 ibi ni ibiki? Kurikira kino kiganiro cyose hano kuri YouTube channel, wumve ibitekerezo by'abantu, kandi wibuke no gusiga comment, ukora na subscribe. You reign victorious, high and lifted up. Jesus, Son of God, the dawning of heaven crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. We sing, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Sing, worthy is the Lamb. Sitting on the throne, sitting on the throne. We behold you, Jesus. Mwami, turareba wowe. We behold you. Yesu Kirisito, niwe dutumbiriye amaso. We behold you. Niwe dutumbiriye amaso, Kirisito. Just sing to his heart right now. Kugira ngo uzamure indirimbo iri mu mutima wawe, indirimbo nshyashya iri mu mutima wawe, umushimire n'amagambo yawe. Icyubahiro ni cyawe, tuguha icyubahiro, shima zamurwa na wundi we dufatanije n'Imana tuvuga ko wera. Mwongeye kwirirwa shuti z'Abanyarwanda, shuti z'igihugu cy'u Rwanda. Nk'uko muri kwibona rero, inkuru ikomeje kuba kimomo muri ADEPR, aho abanyamahanga bari baje kubasura kabisa, baje ngo kubahugura uburyo bagomba guhimbaza no guhimbarwa. Ubwo aje kubonekamo umumama, nk'uko muri kubibona rero, uri kuzunguza idarapo ry'abaryamanye bahuje ibitsina, ubwo yahise arizamura ku ruhimbi. Ese bano bapasiteri ibi bintu bazanye muri ADEPR ntabwo bari babizi, ese cyangwa nabo barabyemeje? Ni ikibazo gikomeje gusakara ku mbuga nkoranyambaga izo arizo zose, haba mu Rwanda cyangwa no mu mahanga. Inkuru yabaye kimomo. Nk'uko uri kubibona rero, uyu mudamu ari kuganira na pasiteri, mubwira ati reka duhimbaze, reka duhimbazwe, tunazamura idarapo, tunarizamurira hano mu rusengero. Ibaze nawe mu rusengero, ibi bintu pasiteri ntabwo yari abizi cyangwa yari abiziho. Muri kubona abakristu bamwe na bamwe bumiwe, bari gukenguza bareba ati ese pasiteri ibintu adukoreye ni ibiki? Ese yatugurishije? Byagenze gute? Ni ikibazo cyakomeje kwibazwa n'abantu ku mbuga nkoranyambaga, nk'uko mwakomeje kugenda mubyumva. Wowe utabashije kubona iyi video, yirebere hano kuri YouTube yacu ya Boot TV 2, tuzajya tubagezaho ibyiza n'ibibi. Nk'uko muri kubibona rero, uyu mumama wakomeje guhimbazwa koko, nk'uko muri kubibona yanahimbajijwe, ubwo yaje guhita azingura idarapo rye kabisa, ahita rizamura mu mboni z'Abanyarwanda bose. Ibintu byagiye hanze bigomba kuvugwa, kandi bigomba kuvugwa nk'uko izi video bagiye bazisohora. Ariko ese abakristu barakomeza basengere muri uru rusengero? Ese barabireka? Ese barabivamo, bazajya basengera mu mitima yabo cyangwa mu ngo zabo? Ni ibintu tukomeje kugenda twibaza nk'abaturage cyangwa nk'abakristu ba ADEPR aho ariho hose. Reka tubivuge, muri ADEPR hagiye habonekamo ibintu byinshi. Ese turizera nde cyangwa tureke nde? Nubwo bino bintu mu bihugu na bimwe na bimwe byagiye bibasha kuba byakwemera yuko abaryamana bahuje ibitsina bagomba guhura, ngo ni uburenganzira bwabo. Ese buno burenganzira bwabo bwaba bwatanzwe no mu rusengero n'abakristu babo, ku buryo pasiteri tugiye kubona mu minsi mike yari gusezeranya umugabo n'umugore, umugabo ku mugabo cyangwa umukobwa ku mukobwa, bagashyingiranwa nk'abantu bakundanye kandi bagiye gukomezanya urugamba rw'urukundo rwabo, bakazajya banaryamana bakanishimisha, imibiri ikishimana. Reka tubihange amaso, tubitegereze turebe. Nk'uko muri kubibona rero, idarapo rimwe ararifite, irindi riri hakurya kuri bafure kabisa, nk'uko uri kubibona. Ni ibintu byari byapanzwe kandi ni ibintu bitapfuye guhita bikorerwamo hano. Iyo biza kuba atari ibintu byapanzwe, hari guhita hihutira umudiyakoni ku ruhimbi, agahita afata uyu mumama akamushyira ku ruhande, akamubwira ati sorry, bino bintu ntabwo turabigeraho hano mu rusengero, twebwe turacyari hasi y'iterambere, nimba ari n'iterambere kuko, nimba ari iterambere aho isi iri kutwerekeza, nimba ariho koko, niko bakagombye kubigenza ku ruhimbi, hamwe basezeranira, hamwe bavugira ijambo ry'Imana. Ibyabaye Sodoma na Gomora murabizi, ubwo abagabo baryamanaga bahuje ibitsina. Ibyo ni ibintu byanditswe muri Bibiliya, ntabwo ari njye wabyanditse. Ubwo Imana yarakaye cyane ikarimbura buriya bwoko bwaryamaga buhuje ibitsina. Ni ibintu Imana itagenze yishimira habe na gato, bikaba ari byo byagarutse ku isi yacu, mu gihugu cyacu, bikaba biri no mu rusengero nk'uko muri kwibona urusengero. Ariko Nk'uko muri kubibona nta bakirisitu benshi bari barimo, ni agatsiko k'abantu bake bake bake, kandi harimo n'ibigaragara yuko abajemo nabo batunguwe, kandi muri abo ngabo nibo babashije no gufata iyi video kugira ngo bayitwoherereze ku ahantu hose, buri muntu wese ayisangize bagenzi be, ayisangize inshuti ze, zibashe kuba zabona ibyabereye muri ADEPR Gakinjiro. Abakirisitu banyu mugomba kubasobanurira bino bintu, kuko mutabibasobanuriye ntabwo bakongera kwinjira muri iyi nzu. Abakwinjiramo ni abahujije ibitekerezo namwe, kuko ibyabaye byabereye iwanyu kandi byagiye ku karubanda, kandi nimba byagiye ku karubanda bigomba kuvugwa. Ese wowe muri komenti urasigamo ubuhe butumwa? Icyo nakubwira rero, icara ku gatebe maze utekereze igitekerezo ugomba kubagezaho muri komenti, wibuke kubasigiramo ubutumwa kugira ngo bumve ibitekerezo by'abakirisitu babo.